Ekipe ya Rayon Sport iribuze gufata urugendo mu kanya. Inkuru twabwiraga ni inkuru ya Youssef Rab. Ariko se mwanwarangije ku twari turarangiza gusoma urutonde rwa rutararangira tugeze kuri staff. Ayi tugarureho staff abakinyi bo twari twabavuze ariko tugeze kuri Youssef tubabwira ko yasimbuwe na Mugisha François. Kuko buri kintu namenye ngo abakinyi bose nabo batagiye babugingwa na ba Prince bari bafite ibyangombwa. Ce? Hari giba basaba liste nyine y'umufite passport bamwe bafite passport do service kuko nyine babagiye mu na passport z'ibihugu byabo kuko nk'aba bakinye urumwe uwe Burundi afite y'Burundi uwe Uganda afite y'Uganda iyo ufite passport zabo na numero zabo ariko bazandika passport do service barabanza bakakubaza nyine impamvu ugiye impamvu ugiye ukerekana urwo rutonde uriho n'impamvu itumye ugenda ubwo rero niyo mpamvu nko kuri ba master biba bitagoranye uko mbitekereza kubijyanye na passport n'iby'urugendo abakinnyi 28 ubure bifite 26 28 bose bari bafite na mbirizi na Osaru bari barabishakiwe ngere navugaga icyo nko kuri liste travel clearance uru rutonde nyine abantu bariho bose rwatewe aho wenda kashe na ministeri cyangwa se wenda n'urundi rwego aho nabo bariho batugaruyeho urwo rutonde n'ubundi tuberekane n'umutoza Zelfani uyoboye staff technique ya Rayon Sport n'abatoza bamwungirije basanzwe ariko nkamo nahariho n'aba photographer n'aba communications manager na nikoragaruriyo liste n'aba team manager ariko ubuyobozi abayobozi bo ntago bariho nta bari fubwo ni Yamene Zelfani umutoza mukuru kaza Mohamed Wade assistant coach ndetse na Kawari ya Samuel Mujabi umutoza w'abanyezamu mugande akaza Rebitsa Ayabonga fitness coach ayo banga akaza Claude Nchimimana ni team physio Shafini Zeimana kit manager umurerwa Ngobo Kadefe team photographer Robin Ngawichondo communication manager ndetse na Fidel Mujyana ama team manager nawo rero Rayon Sport ijyanye nibo ari buhaguruke mu kanya gato ariko icyo ijyanye n'abayobozi bwo nibyo kazungu mu kanya gato yakomozagaho head of delegation ku president Rayon Sport ari mu bagenda niwe uyoboye nyine delegation ariko mu munyamabanga namenye Patrick na Daf Adrien nabo abandi batanu rero nk'abafana ngo ari ngo bagize inama ngishwa nama kanama ngishwa nama kanama ngishwa nama karavamo batanu abo batanu ni ubona menye ni Gihozo umwe na Kiri abandi batatu sinabamenye Gihozo Abraham Gihozo nyine ndagije ari mu kanama ngishwa nama ka Rayon sare Gihozo Gasogi United akaba muri no muri Gasogi ari cyose Kenisiyo ngo bavuga ati ikipe yose inyigukuraho ariko na Gasogi ngombwa Gasogi ubuhari kandi feza uyitanga sinzagukura kuri apero kunda sinzagukura kuri reyo Kenisi we afana ku kanyenyeri ufite kaza ariko nanye nkurikije ukuntu abari muri Gasogi cyane nari nziko reyo yayiretse ndatunguwe gese narimbiza mu bagenda b'imbere arimo abo bitandagije arimo cyane Gihozo kandi nawe feza muri igihe ngo afite ubwatsi bwinshi cyane ntumbwire feza nyinshi cyane ariko ikiyo kigaragaza ba bantu bakunda Rayon Sport koko kuko Rayon Sport ifite amafana b'abacuruzi menshi bafite amafaranga ariko biragira iki gihe mugiswe no bavanga ngo mukono wa Birika nuko ni bini kayigonza ukuntu uwa rero umunyabugugu abanga kuba koko niko kuba kumeze koko ko umunyabugugu kumeze kuba kwigonza ukuntu ni binika adashaka kukuvana mu mufuka cyane uko kuboko kuri mu mufuka n'undi kuba kumeze Rayon Sport ajya gusohoka abacuruzi ifite ni benshi ukababura Sadat ngo afite akazi kenshi ntawamurenganye miliyoni 10 zera zitanze ariko se niba utaratanze amafaranga y'urugendo
nuna yiherekeze gusi ako simiruka barambere nabo bari ku rutondera cyangwa na rambere makuru kina wa mugari senzi makuru kiri mu sanje ngo arimo ko nange nari nzi ko rambere cyari arimo kazu cyaje tujya kuri press conference yari ya Jean Fidèle twahure kuri biro makuru kiko ko muri kuri biro yarenzwe nange wabumbesha ko mu ifanire Kigali muvuga amagambo menshi ko sari kintu twa yigize kongera oh abakinyi ntabwo bashoboye yo senzi ibi nibi kazo nange ko rambere asigaye afite amafaranga nawe arashyize cyane nawe afite makuru kiko nari nzi ko azagenda ubwo nari muri abo batanu nawe rwose ngenzi ko nari mu rutonde cyereka wena ari impungenge z'akazi cyangwa se yahuye na ko mu minota ya nyuma ariko nari mu bagenda aba bacuruzi bafanira Rayon Sports Kigali ape nawe turitegereje mu misiri tuzareba urutonde rw'abagenda ndahe Pierre abo biranahendutse bacuruzi b'Kigali urumva kumbwira ngo z'ikipe muzifanira ha magambo ni menshi ariko byagera kuri iki gipimo cyoroshye cyane asabwe $200,000 y'amadolari ubwo ndavuga icyatanu kitike rekambara na hoteli y'amadolari ijana gusa ariyo mbari $200,000 sibyo kanyizo nibyo ubu turi saa tanu rero murengure ngo uje muri hoteli henze reka tubare hoteli y'amadolari ijana iminsi itanu nubwo itageze magana atanu ni $200,000 ku rugendo rwa Rayon Sports rw'i Bengazi aperi rwo ni igihumbi twabonye itike ko ni 600 ushobora no kuyigura kare rero ukayigura 500 na 400 ya hoteli amadolari igihumbi kose abantu bikanga ntabwo Rayon Sports niteze kujyana n'abantu batanu gusa twagusanga hari abo bazasanga rwose dukeneye abafana baherekeza amakipe yabo hanyuma ubutumwa guturuka kuri Matic mbere yuko tujya mu bindi ati rero 72 mbere yuko ajya kuri 72 aragira ati murashaka ko dusohoka nk'abandi bose koko ubonyereyo ntagire ngo niyo ati saa sita uri Kanombe uri Remera nuri mu bice bikikije hafi aha niyo utajya muri Libya reka tuyiherekeze tuyigeze ku kibuga cy'indege tuyiha ubutumwa ariko nge ntegereje ko abantu bari kumwe nayo bampa uburyo rigiye gusohoka yambaye igiye mu bantu amafoto menshi cyane bampereyo uburyo yambaye kuko bagiye mu karumu naryo kibajyanye ndaba nibere kuri airport menshi cyane kanyiza ara bari kuri airport abari bukurikirane zoom nimugoro basambire n'igice barayibona ariko akakanya nkeneye umuntu uri burabukwereye uburyo yambaye anyuherereza ifoto bambaye imyambaro imeze ite biganiro nama training ngo tumye mu misiri ngo tumye Bengazi tangira uyu munsi unyemeza abantu mwese muri hafi aho muri ibyo bice Matic arabashaka muhurira Kanombe ikipe babone nyamukaze kwakira ikipe yatsinze mutayiherekeje muyiherekeze muyitume nigaruka kuko niyo muzayakire niyo motivation ya mbere wabuga motari mu giporoso ubu ngubu bari tayari ariko ngo muyiherekeze mwana kanza akanyenyeri akanyenyeri na 72 urwego kugira ngo bazajye basoma kaji bavuga bati ubu butumwa nubwo abafana mukanda akanyenyeri rero 72 urwego mujya handitse rimwe ahanditse Confederation Cup mutange inkunga yanyu isaha yanyuma turaza kuza twibaza uburyo Rayon Sports yakuye kwarinya nubwo akiri kare ariko tureba ngo Rayon Sports kwihagurutse Kigali giye irasabwa gukora irasabwa kwitwara ite ku mukino nyirizana uri kuwa gatanu mu bakinyi twaye urumva niba ba Yusuf bavuyemo ba Master batangiye kuza turareba ngo irasabwa gukora iyihereza leta resulte yayifavoriza muri match retour iri Kigali ni iyihe yabyitwara mite so twabibabwiye Yusuf ntabwo ari bujyane na Rayo ni bimaze kuba confirme mu kanya Yusuf abarebye match ya Kiyovu na Rayo barayibonye yateye takere kanavara mukandagira umugongo ntagari kanavaro niracyadukunda Eric utaranasoje no mukino kubera ikate mutuku yabonye ubwo umuhondo wa mbere uboneye kuri iryo kosa yarakoreye Yusuf Rab Romba ntabwo ari bujyane na ekipe kazungu nakubaza nti imvune ya Yusuf ntawamwifuriza kuvunika ariko igihombo ni igihombo kingana gute kuri Rayon Sports kuba igiye gukinira hanze itamufite Rayon
Yusefu navuze ngo magambo akomeye reka mbivuge urugendo rwo yagomba kuba ahari mu gihe ryo kenewe bakina 22 ariko Yusefu kugeza ubu ngubu no mukini mbarako ari umukinyi ntatinye kubivuga ukwiriye gukoreshwa muri isezo kugira ngo ashake imbaraga n'ubushobozi bwo gukina muri Rayon Sports nta gihombo namba no mukini umunsi ukwiriye kuba kenshi ari hejuru mu bafana ko Yusefu twabonye aratakaza umupira mu buryo bworoshye mu ikipe zoroshye nkaza kuri match ya Gasogi ya Gorilla ya Magaju Rayon Sports ikipe igiye mukini giye gukinira komeye cyane kurusha iyo yindi bivuze ngo Yusefu kugira ngo abe ku rwego rwa Rayon Sports kandi ntabwo ari we gusa nibyo bitwavuga kuri ba Prince aba ni abakinnyi batigeze bategurwa Yusefu ku myaka ya 23 afite ntigeze akina muri Wydad muri Raja Casablanca yamutejereyo yari umukinnyi we wa academy uretse no kujya mu rugendo gukina imikino confederation no muri championnat ni Yusefu ugomba gufata igihe kinini cyo kwiga uburyo bwo gukina mu kipe nka Rayon Sports ikigugu niba ubona amashutinus bana ni abakinnyi bakomeye sino muskwari hagati no hagati no umukino uvuye muri academy ya APR nta handi hantu yakinye ha mu izo mbaraga zo gukina muri APR niyo mpamva gumara umukino usanzwe na Yusefu rero kuba muri re yaba mu mukino ari kusanzwe nta gihombo rifite rero cyo kutagira Yusefu kugenda mu rugendo hacyo haje mu gadamu niyo cyo bamuzanye kubera ko abonye ko Yusefu umuwinga bashaka atari Yusefu ibyo atatanga ibyo bashaka niyo mpamva batumije undi muwinga nyamara ogera nta muwinga wundi bakeneye ko babonye ko ogera ibyo akora ari ibyo nyine umunyamahanga akwiriye gutanga nk'ibyo ogera atanga niyo mpamvu rero Yusefu n'ubundi niyo agendere kugenda n'umusimbura mugadamu niwe twa umwanya ikindi kintu ngiye mbona kuri uyu muntu witwa Yusefu anagowe cyane n'uyu mutozo w'umunyatuniziya aba bakinnyi bitwa ba Yusefu ni abakinnyi bamenyereye gukina bari free ntago umutegeka ngo baro yawe iratangirira aha iragarukira aha mu kibuga ugomba kuba uhagaze aha biraza kugenda gutya nyine mbona meze nk'umukinnyi ukina adafite ubwisanzure bwe bwose yagakwiye kuba afite araziritse kinibi baro yawe iratangirira aha uratanga umupira wanyu mugeze aha ibintu biragenda gutya nyuma na nyuma uraza gukoresha iki umupira biraza kugenda gutya aba batoza abanyatuniziya bafite uburyo byaje bigenze bite ubyibuke ariko niko ateye uyu mutoza buri mukinnyi wese ibyo akina birashushanyije ugomba kuba bizwi kuri uyu mutoza nyine so umupira ugezwe se ubundi hari abakinnyi ariko udategeka ibyo bakina mbese Lionel Messi amutegeka ibyo akina Messi ni umwe Messi ni umwe n'umwe ariko hari n'abandi bakinnyi bashobora gutegeka ibyo akina reka tubyemeranye urirayinga urese kazu reka mubaze ikibazo cyane aka kanya Erling Braut Haaland wo muri Man City akina ibyo Man City akina nta mabwiriza ashinzwe gutsinda ariko umwataka w'ikipe Man City nuko yamye ameze aparticipa mu mukino ariko none ubonye umuntu udashobora guparticipa muri uwo mukino ariko guhereza resultat finali reka gusubiza inyuma rero nkwibutse arabikora agatsinda mbere yuko Yusefu wamuhaye amabwiriza byatewe n'iki ibuka match nk'iza Vitaro yakina uko amenyereye iyo yayikinaga nta mabwiriza yahawe n'urugero ntiyatakazaga imipira myinshi se niyo mpamvu coach yavuze ati bisimbyemera ntabwo itimu nka Rayon Sports ntabyemera urashaka gukeka abakinnyi bane yewe barawukwatse ntibizagutangaze igihe Rayon Sports yagira undi mutoza Yusefu akaruta uyu nguyu turimo turabona tureka uyu mutoza ataraza Roma misi umutoza usanzwe none se Yusefu wajya kumusimbuza ari akaye kubera iki nta musaruro yatangaga mu kibuga yatakazaga imipira yavuye hano afite musaruro yatakazaga imipira hari umukinnyi wa Rayon Sports amurushaga asiste urabyibuka neza nyina byibuka hari umukinnyi wa Rayon Sports yasimbuza akajya mu Rwanda yatsindaga buri gihe ahubwo byagenda igitego gifungura sezo cya Rayon Sports cyatsinzwe na Yusefu nicyo nyine yagenderagaho ngo yatanze pass ngo batsinda nta gitego yatsinze sigara ba mu 3 none se urumva Rayon Sports uzagenda unatanze pass ariko se nta assist yatangaga none se yagenderagaho se niwe yagenderagaho Rayon Sports na APR ujana niwe yagenderagaho yumwe mu bakinnyi bagenderwa aha ariko siwe kubera ko impamvu ariko numwe mu bakinnyi bagenderwa mukanya wari bihuje na Messi ngira ngo usubize inyuma nanyu nkubwire nti Messi niwe buri kipe yose bigenderaho wenyine urumva nakubwiraga na Erling Braut Haaland muri interview ya Pep Guardiola yagize ati Haaland yagize ati nta gakina nk'ibyo dusanzwe dukina ariko dutegezwe kuri rayinga ku buryo akina kugira ngo umukino ukomeye ariko nyine nawe bigaruka ariko Yusefu ni umukino ukomeye yabaye twa oya ntabwo ari umukino ukomeye ni umukino ukomeye ndakumenyesha ko kazumukirefo hashobora kuza undi mutoza muri Yusefu akaba umukino utandukanye n'uwo wenda azaza simbiza ariko niyo mpamvu nk'imibare ngo Zerifa ntawe ari uhari
Roma mieja kumusimbuza na chakura amari Rion Sport. Rezo wangu tanze pasa tsenda aperi, ngwa tsenda isi, yorumpi wafuwa ngwa tsenda polisi. Alikuwa reyuho zao, yuru mchinyuko meyuho zao. Nibija alini bija wa murundi wa chini muri Rion Sport o Cedric Amis. Buli match, ni wada tsenda tanze pasa. Rion Sport na aperi na wazikene mchinyungo, na chinye nezi kichinichi. Mwuya? Ayivu ya mwusa wababa yunga. Ni ya mamvu Roma mi, yara hagaraga karewa, Yusefu no muwinga. Hapasa tanga. Kasa kuna inuka mgira batoza watakome kazungu. Alajarajeza kuchenga baka. Tukwara bila luka. Nuka mgira batoza watakome kazungu. Tukwara katoe vya kini. Urikungiru mutozu utakome. Fatu mutozu ukome ye. Wakwe nu mchini ukome ye. Umuereza nubugi sanzuri. Yabugu mugira ngo chini yungi jusha. Yameni na oroshe. Uyu munyatunizia uri kubimubwira icyo ari kukubwira nakubwiye defo kanyizo ni umutoza w'umutaktisiye cyangwa umukinnyi tuvuga ibyo tuvuga ko tutabivuze kuri onana onana yakinaga n'abari uko abishaka ariko yakina neza ni ibintu ko tutaba ngo onana none yasinze ibitego ryari aho hari ingingo mu bwenge ngo kiri umupira wo kubishaka ndashaka guha abantu babiri saba wingase Yosefa n'umwanya onana onana kuva yaza twese tukabonye ko azu umupira ahubwo ashatse rakina atabishatse ntakina None Yusefu kuva yazano niyo mama nabibwiye ataragaruka. Mbyibutsa abantu mwibuka ko bajyaga bamusimbuza yabuze. Turi kuri match twese tubireba. Nibura umubinga ntugoye mu defense ukina kuri gatatu ngo gutege ikipe imune kufura. Ndavuga ibya mbere simvuga iby'ubu. None se kukiro mama atari bugukuremo. Nta pass utanga nimwe muri box. Kose umutoza ukomeye Lyon Sport yari iriho. Ture ku mutoza. None se Lyon Sport yari iriho. Yego umunyamba kuri sinu umutoza. Debera ku mukinyi. Ya performance y'umukinyi wa mugani. None se Lyon Sport atanga guye musaruro yose. Esenu nitubizi ko esenu ari kenda dakora. Bikereye ko cyose umuhanga cyangwa umuswa tuzi ko ese nakiko na urareba kanaliza nyine na urareba twabaga turi kuri stade nabaga mpari nyamirama uwo mukinyi yabuzwa n'iki kuva mu kibuga nta kintu akora no mu winga nta pasi nimwe ashobora kujya muri box ngo atange pasi ntushobora kubona abamutega noneho Roma makabona ahubwo ikipe mu mereye nayo bakina nayo nta cyafasha ukina kuri kabiri inyuma ye none so mukinyi ubuna ntari kwakserera ngo ajye gutera uru mu winga nta cyufasha ukina kabiri uri kuri karindwi uru mu winga nta cyufasha umwataka gutanga pasi uwo ni Yusefu original yogarutse Niyo mpamvu nabwiye abana ko mwibuke ajya kuva hano. Bamusimbuzaga ntacyo akora. Yarushye yifashe mu mugongo. Roma makavuga ati vayo nsange hanze. Ararakara ajya mu rwambariro. Bukeye nanone baramusimbuza. Kubera ko nibura umuwinga kugira ngo ugume mu kibuga. No kukora ibyo umutoza yagutumye.